Rutebuka, ngwino ufashe. Muganga, ngwino ufashe. Narakubonye kuri YouTube uri gufasha abantu Nta muntu rwose. ukunda kungoraho cyane. Muganga, ngwino, muganga, ngwino ufashe rwose. Ikibazo ufite ni ikihe? Umuhungu wanjye ameze nabi, yarembye. Ngwino urebe uko ameze. Mumpamagaye muri uyu mugoroba, urabona ko bwije. Nyine muganga, Nta nubwo mve byanyobeye. ndaruhuka. Dore mvuye hirya no hino, mvuye no muri Congo gufasha umuntu uriho baruze butike. Nyine None ndabyumva. mumpamagaye muri uyu mwanya, ni ikihe kibazo kiri muri uru rugo? Ikibazo nanjye ubwanjye sinakimenya, gusa Ndabona umwana wanjye ameze nabi. Kandi mbona uri mu rugo rukomeye, ibibazo ufite ni ubuhe? Nyine ngwino ndebere, muga, ngwino ndebere. Kuba ndi mu rugo rukomeye, icyo kibazo urakireba, unandebere umwana wanjye. Umwana wanjye Umwana ameze ari hano nabi. mu nzu? Ari hano mu nzu rwose, ngwino Ni ndebere. uwawe Muga. se? Ni uwanjye, ni umuhungu wanjye. Mbabarira Tugende rwose. umunyereke. Ufashe muga, fasha rwose umwana wanjye. Byakugendekeye gute byatumye ugira amarira angahe? Umwana wanjye ararembye, ararembye. Muga, ngwino. Uzi ko uri kurira burya ufite ikibazo? Ngwino ndebere umwana wa muganga, araje, arahageze. Rutebuka, mwana wa umuganga wandebera, ndebera umwana wanjye. Yafashwe Ntabwo ryari? Umva, umwana wanjye amaze iminsi 5 ameze gutyo kuko umubona, nanjye byaranyobeye muga. Aha ni harara ko? Nguko rwose. Ubu iki ni cyo cyumba cye? Iki ni cyo cyumba cye, nawe reba ukuntu kimeze, nuko ameze, ntavuga kuko umubona rwose. Fasha muga, fasha, ndakwinginze, fasha rwose. Amaze iminsi 5? Iminsi 5. Ngandebera muga, umwana wanjye, umwana wa muganga, wandebera umwana wa Izi mbaraga ziri kumuniga se ziri gukomoka kuki? Muga, ntabwo Ko mbona asa n'umuntu ufite ikibazo, uri kurwana n'ibintu birimo kumuniga? Ntabwo mbizi rwose Ugera muganga. hirya mufashire. Nimba ari abakobwa bamuroze, sinzi muganga. Akunda abakobwa? Ntawe ndabona, nta n'umukobwa ndamubonana nawe, ariko ibi birarenze pe. Ibi birangije iminsi 5? Iminsi 5 muganga. Kanze ngufashe. Fasha rwose. Amafaranga ugomba kunyishyura yarahari? Muga, we fashe, ikibazo si amafaranga. Uru rugo ntitwaburamo amafaranga. We fashe umwana wanjye akire gusa, nicyo nshaka, ayo uca yose rwose. Ubu afite ari bangahe? Uyu nguyu niwe muto nari isigaranye, abandi narabashyingiye. Uyu niwe bucura bwanjye. None ndebera ibyo bankoreye muga. Mwana wo ubwo muganga yageze hano. Ubwo rero katuvugane, ni abantu benshi isigaye ifasha ngakinga bakorera ibintu ngibi, barangiza tugashaka guserera, bamwe bagatuma mbagirira nabi. Ngiye kumuvura akire, ugomba kuzanyishyura 500,000. Muga, nubwo ayo mafaranga ari menshi, ariko njye icyo nshaka ni uko nkiriza umwana, nkiriza umwana, nta bindi gusa. Urumva, uyu mwana niwe buzima bwanjye. Icyo dupfa ni amasezerano. Kambaze uyu muntu mbamve iki kibazo gifite. Urinde? Ari kuva n'amaraso, kuruka amaraso ari kuva mu nda. Nduzi kubera ko isi wabitindanye igihe kingana gutya, ndunambwire. Imana, ni n'umushuti wanjye wakumpaye nomero muganga, namutakiye. Njyewe nitwa muganga Rutebuka ku isi hose, fasha abantu bose, ari abanyamahanga ndabafasha. Ndagukeneye, mbwira uwo uriwe, urinde, ndagukeneye. Mufashe kuriya, mwegure hano. Umva mama, ndebere ibase, shyiremo akavido k'amazi, manze ndebe uyu muntu uri kubikora. Ibyo byo uri kumbwira ngo urubukeka, ngo ni abako, ngo ni abaki, kamanze ndebe aho bikomoka. Shaka kugukura ikuzimu ngakuzana mu bantu. Va ikuzimu, va ikuzimu uzi buntu, urazira iki? Va ikuzimu uzi buntu. Ndangije kubona ikibazo aho kiri, ikibazo afite ndangije kukibona. Bamba ibase ngurure uyu muntu, zana ibase, tereka hariya, kuko ndangije kubona ikibazo ahantu kiri. Uretse manze ngurure uyu muntu ubikora, ndangiza mbone atsimbuka avuye murekure, kuko uyu imbaraga ziri kumunega zifite aho ziri kuva, narangije kuhabona ziri kuva mu irimbi. Ariko reka ndebe umuntu urimo kubikora uwo ari we. Yego, narangije kubibona, urabona zirikiwe mu irimbi, nizo mbaraga arimo kurwana nazo. Ndagukuruye wowe mbona uzirikiye umusore ungana gutya mu irimbi, umuniga ku masaha yose y'ijoro ryose ushaka. Ndagufashe, shaka kukuzana, urinde uyu musore umushakaho iki? Mu rugupfiki kugira ngo ufate umusore nguyu mbona uri gukurura ukujyana mu burimbi mu kaburi, mu rugupfiki umusore ungana gutya. Ndamukwatse, sinshaka kumufata, ndamukwatse kuko uyu musore yakorera Imana. Vayo, ndamukwatse, ndamukwatse. Ndi muganga Rutebuka, muri aka kaburi mbona urimo gukurura uyu musore umujyana umuniga, ushaka gutoza umutima we, ndamukwatse. Urukwabira iki? Yamutwaye n'ifoto. Ninde se uvuga? Egera hano, reba n'ifoto ye. Ko mbona ntamuzi. Dore urabona ni umukobwa. Yewe ntawe nzi. Umukobwa wawe, umuhungu wawe, dore arimo arazira gutereta abakobwa. Hari umukobwa yaterese, Mana yanjye. dore niwe ngo yamubeshye urukundo, ndetse ngo hari n'ibintu bye yariye. Dore niwe uri kumukurura mu iriririmbi rimeze gutya. Uri kumureba? Ndi kumureba ariko ntawe nzi. Reba neza uramubona, dore urabona ko yigize umudayimoni. Ndagukuruye, vayo. Uyu mukobwa ntawe nzi, ntawe nzi. Reba uko asa. Ntawe Uri nzi. kumureba? Ndi Reba ikibazo kumureba. ufite, reba ikibazo uri kurwana nacyo. Yewe muganga we, uyu mukobwa ntawe nzi Ibi gusa. rero nibyo muhakanira abasore mutazi uko biriwe, mugahakanira abakobwa banyu mutazi uko biriwe, ariko bakaba barariye iby'abandi, nyuma bakajya kubibaryoza. Nduri kumureba, reba ibyo ari gukora. Muganga we, nabibonye. Uyu Ubwo mukobwa rero ntawe nzi, fasha ni ugutereta rero. Buriya agatereta atazi, azi ngo aterese umukobwa muzima, atazi ko aterese umudayimoni. Nagufashe, rekura, rekura uyu mukobwa, rekura uyu muhungu, vayo. Uramuziza iki? Murekure, murekure, yavuze ngo murekure. Akira mama, witeguye kunyishyura ibintu byanjye byose? Byose mugafasha gusa umwana wanjye asubire ubuntu mugafasha. Reba ibi bintu byose, imyaka iminsi 5 ari kurwana nabyo. Tsimbuka, vayo. Ndaguhamagaje, nguhamagaje imbaraga z'ubushobozi nahawe. Si wowe wa mbere nigiraho, si wowe wa mbere ndabaye ku isi hose, n'abanyamahanga bari mu Rwanda n'abari muri Afurika n'i Buraya hose ndabatabara. Tsimbuka, vayo, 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 ndagutegetse, vayo. Ibikurimo byose n'izi mbaraga zose z'uyu mudayimoni wose uri kugufatira mu kaburi, uri kukugurura kujyanamo, ndagufashe, vayo. Ma, ma. Karame mwana wa, uraje mwana wa, muganga aragufashije mwana wa. Muga, umwana wanjye araje. Yo yo, muga, umwana wanjye arakize.